ibigo by'abikora nk'amahoteli, utubari, inganda biri mu bitanga akazi ku baturarwanda banyuranye. Kuri ubu mugihe u Rwanda ruhanganye n'icyorezo cya COVID-19, bimwe mu bikorwa byarafunzwe muri gahunda ya guma mu rugo. Ibi byatumye amasezerano y'akazi ku bakozi babyo ahagarikwa, ibigo bimwe bibaha amezi atatu yo kudakora kandi ntibanahembwe. Gusa bizezwaga ko ibihe nibisubira mu buryo bazasubukura akazi uko byari bisanzwe. Aho nakoraga nanjye hagiye cyageze ndahagarara, ariko nyuma turongera dusubiramo. Gusa uko twakoraga ntabwo ariko twese twagarutse. Urumva hajemo bino bya COVID, abakiriya basa nk'aho ahantu hose muri rusange basa nk'aho bagabanyutse. Maze kugabanyuka, ibigo bimwe na bimwe birahagarara, ibindi birakomeza, ariko mu gukomeza biba ngombwa ko abakozi bagabanyuka. Maze umwaka umwe nize finance ujyanye n'amafaranga. Batubwira ko muri iki gihe kubona akazi bigoye kubera ku kibazo cya corona, nabo twageragezaga kukabona karahagaze, n'abari bakarimo ubu ntago bafite akazi. Bamwe mu bikora bafite ibigo bavuga ko kubera icyorezo cya COVID-19 cyabakomye mu nkokora byatumye bagabanya abakozi. Hano twagiraga abakozi bagera muri 20, ariko ubu dufitemo abakozi bagera nko muri 6. So urumva ko imirimo yabo yagiye igabanuka mu rwego rutandukanye. Urumva dukora ibintu bijyanye n'ubukerarugendo, kwakira abantu. Urumva muri iyi minsi kwakira abantu ntibyemewe, nta kintu na kimwe cyemewe cyo kwidagadura. So urumva nta mirimo ihari y'abantu ugereranyije. Ku rundi ruhande ariko hari ibindi bigo bishya byavutse bitanga akazi ku bari bagatakaje n'abatari bagafite. Dutangira twari dufite abakozi bageze kuri 35, ariko ubu ngubu tuvugana tugeze mu bakozi bageze muri 80. Ariko baraje badukorera ko muri iki cya COVID twari dufite sales nyinshi ziri hejuru ziyongereye. Byasabwe ko duha abandi bamotari akazi kugira ngo bakomeze bakore, badufashe mu kuderivaringa, kugeza ibyo abakiriya batumije mu rugo kandi ku gihe. Kuri bimwe mu bigo byari byarahagaritse abakozi mu kwezi kwa kane, byababwiraga ko imirimo niyongera gusubukurwa bazasubira mu kazi. Kuri ubu hari abamaze kwirukanwa burundu bahabwa imperekeza. Abahagarariye ingaga z'abakozi mu Rwanda bavuga ko batewe impungenge na bimwe mu bigo byahagaritse abakozi burundu byitwaje icyorezo cya COVID-19. Ikigo cy'ibarurisha mibare kigaragaza ko ubushakashatsi ku ishusho y'umurimo n'ubushomeri bwakozwe mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka w'2020 bugaragaza ko abanyarwanda 48% bari hejuru y'imyaka 16 ariko bafite imbaraga zo gukora aribo bari bafite akazi. Umuyobozi ushinzwe gukurikirana imikorerwe y'ubushakashatsi muri iki kigo, Byiringiro James, avuga ko no muri iki gihe cya COVID mu kwezi kwa gatanu bakoze ubundi bushakashatsi ku gipimo cy'umurimo n'ubushomeri bugiye gushyirwa hanze muri uku kwezi kwa munani. COVID hari ibintu bitandukanye yahinduye. Urugero, hari inzego z'imirimo cya sector z'imirimo zimwe na zimwe zari sanswe zifite umubare w'abakozi urimo ugenda uzamuka buhoro buhoro, ariko kubera COVID bikaba byashoboka yuko umubare w'abakozi wagabanutse. Ubushakashatsi bw'ikigo cy'ibarurisha mibare cyakoze mu kwezi kwa kabiri umwaka w'2019 bwerekanaga ko 45% by'abanyarwanda bafite imbaraga zo gukora bari hejuru y'imyaka 16 aribo bari bafite akazi. Mu kwezi kwa kabiri umwaka w'2020 umubare w'abafite akazi warazamutse bagira kuri 48% mu baturage 7,400,000 bari bafite akazi, ariko muri rusange 76% bari bafite icyo bakora, mu gihe 24% barimo abanyeshuri n'abakuze, hakabamo na 13% bari abashomeri. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.